다시마 우붓과 함께 우라투 것에 아리하노 아리하노 모모티마 투라무쿵가 투라무시마 아리하노 제호바 샤마 우붓과레게 무라투고세 아리하노 모모티마 모모티마 투라무쿵가 투라무시마 아리하노 제호바 샤마 우붓과레게 무라투고세 아리하노 Let's go! Emmanuel, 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 Imani kumwe natwe. Emmanuel, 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 Imani kumwe natwe. Ari hano mu mutima, turamukunda, turamushima. Ari hano. Jehovah Shama Utkwarebke Mura Tugose Arihano Arihano Turashimi manna yoyo kwizerwa Imani komeye ishobora byose Ibyo yavuze izabisoza Ibyo yavuze izabisoza Turabyizeye izabisoza Tuzambara tuberwe Tuzarya duhage Maze duhimbaze izina ry'Uwiteka Imana yacu Tuzambara tuberwe Tuzarya duhage Maze duhimbaze izina ry'Uwiteka Imana yacu yadukoreye ibitangaza tuzambara tuzambara tuberwe tuzarya duhage Maze duhimbaze izina ry'Uwiteka Imana yacu tuzambara tuberwe tuzarya duhage Maze duhimbaze izina ry'Uwiteka Shimimana yoyo kwizerwa Imani komeye ishobora byose Ibyo yavuze izabisoza Turabyizeye izabisoza Turashimimana yoyo kwizerwa Imani komeye ishobora byose Turabyizeye izabisoza
maze tuimbaze izina ry'Uwiteka Imana yacu yadukoreye ibitangaza meza cyane Armara kiri gitagita nanoza umva ndabikunze cyane Okay hanyuma tubahaye ikazi mugubwe neza ndabona amabahanzi ndabona amabantu batandukanye ariko rajya mutwibwire amazina yanyu mwani baho mugisha wende umuntu umwe twatuzi nwari bande nwari muratubwira neza mukatuzi ni badibanga ne twatuzi ariko nangwe maratwibwira kugira ngo tubamenye mwani baho mugisha nitwa Tishime Olivier abandi umuramyi nkabankorera umurimo w'Imana itorero rya Restoration Church y'Imasoro nkabandi umucuranzi ndetse ndi na worship leader mana wo mugisha yes murakoze nange nitwa Arsene Tuyi nange ni mva muri Restoration Church Masoro aho ndi umwe mu baramyi baho Imana idahana umugisha amen nange nitwa Chuba Kajista Nye singa Resolution Church ya Masoro ndairi mbakandi ndachuranga. Nyinga wandi kubadiba nguwa guzi. Yes. Wadu murami na nje singa Resolution Church ya Masoro. Yeah. Ini bandi mge changwa? Well, tulakura na. Mm-hmm. Church tulakura na. Mugikorugwa mitandu kwenye tulakura na. Yudu tigura yutaramo tulakura na. Yeah. Yeah. Wow. Ugo wayita bande wayita. Bande si n'ibyo abantu se bakorana. Okay, murakorana nyine iyo habaye murafashanya. Ya turafashanya. Yakoranye Imana. Kuko na Arsene umuhanzi ku giti cye. Umucuranzi ku giti cye. Kuko ni umuhanzi ku giti cye. Uri akaba ari umuyobozi ukomeye ku giti cye. Kuvuga bakibamba bihuje. Eh, mu nzego zitandukanye bafatanye impano zawo kugira ngo baramye Imana kugira ngo bayinezeze bakoresheje impano bahawe. So ndimo ndabwira abantu badukurikiye none aha ngaha abantu mukiva gusenga, abantu mukiva mu materaniro turimo turabaha ikaze mu izina rya Yesu Kristo. Turi mu mwanya wo kuramya Imana live. Niyo mpamvu twazanye abantu bantu, niyo mpamvu twazanye kugira ngo ushobora no kubasama indirimbo bakayigucurangira live, umvisha amajwi yawe so sweet. Nabikunze cyane. Kigaragara cyo nuko ibiri muri bo no hanze barimo barabikoresha mbega bino binyibutsa Dawidi nkahita nibuka uburyo yacurangaga umva nanjye nafata gita ariko Imana ibaho umugisha cyane so ushobora gusaba indirimbo bakakuririmbira tujye kwinjira mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana kuko ari cyo Imana yabaremeye so nge ntago nabasha kuririmba spinago yabasha gucuranga ariko yabasha kudija ariko harabishoboye gucuranga harabashoboye gukora kuri piano bakayikirigita niyo mpamvu tuba twabihurije hamwe kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro so reka tujye muri music amen mutwe wambitswe ikamba ry'amahwa ubuni wambitswe ikamba ry'ubwiza ibirenge byatowe n'imisumari mire Icyo birenge isi yose iramirizaho Urubavu rwacumiswe n'icumu Igo rubavu ruvamo isoko imara inyota Ibiganza byatewe imisumari Nibyo bibumbatiye imigisha yanjye Umusozi wari waravumye Ubona cunguriwe Karuvarinda Kera Sanga umwami wanjye Ateza amaboko Sanga umwami wanjye
hagati y'imigisha yanjye umusozi wari waravumye ibona cunguriwe karuvarinda kera sanga umwami wanjye ateza amaboko ganye sui mugi na mashimwe ko yagize neza ni muse begerinde ibuntu tudatinya mana yacu n'umubyeyi ni muse tunyeganye sui mugi na
Yeah.
kunezeza cyane hari umuntu wanditse aravuga ngo Yesu ashimwe animonia utituye Yesu akuri imbere niba turirimbe indirimbo ya Dudu yariyo yose mwihangane nyine ngo ngo baraza gushaka uko babigenza hano harundi wanditse ngo hello turabemera CNE ni Damie Nyarugenge eke simbizi muri groupe hano harundi wanditse aravuga ngo amwiriwe amakuru yanyu ndabakunda cyane wenda tutarava hano kuri message nagira ngo mutubwire mwageze hano muri studio za Royal TV ntago mwagiye namutavuze ku nsanganyamatsiko dufite uyu munsi. Yes, dufite insanganyamatsiko ivuga ngo insanganyamatsiko y'uyu munsi iravuga ngo turinde uburakari cyangwa umukristo ni buryo ki ashobora kwirinda uburakari anger management kuri mwebwe mu byumva gute Chubaka tofashe ni gute umuntu ashobora umukristo Chubaka urakara yego nibisanzwe umuntu wese uraramuya okay none tubwire uburyo umukristo ashobora kwirinda uburakari umukristo umuburyo ashobora kwirinda uburakari iyo wenda umuntu akubabaje wenda iyo agohemukiye cyangwa avuze ikintu wenda utishimiye agomba kwibuka ijambo ry'Imana iyo wibuka ijambo ry'Imana uko rivuga uhita nyine nimukarakara nimukarakara iyo wibuka ijambo ry'Imana uhita utawumva irakumuriza ko Bible iravuga ngo iyo ibyo mukorera abanzi iyo utifuza ko bagukorera nani ukabikorera ubundi muntu so iyo wibuse iyo jambo uhita wumva mu mutima wawe urakari bushize ko burarangira urakoze cyane tubwire nawe ngiye umuntu yandakaje ubu ngubu nk'umukristo nabye twaramone ni gute burakari bwawe nabwo umeza kunigenda sinjye kurwana we cyangwa se mwereke ko mbabaye kugira ngo bigume muri njye nibute nabikontrola kugira ngo bingumemo ya ukuntu ngiye numva wabikora bibiri iratubwira ngo kurakara ntibijya bibura ariko izuba ntirikarenga ukirakaye bishatse kuvuga ko kurakara byo bigomba kubaho muri kamere muntu ariko ikintu numva nkatwe nk'abakristo twamenye Kristo nuko bidakwiriye kudutwarira igihe kinini kwa kuningo izuba rikurenge ukirakaye birashoboka bibaho rwose sinzi niba haba umuntu utarakara simbizi ariko ngiyewe kuri ngiyewe icyo ntazi kuri ngiyewe ntikibaho wenda kibaho ku bandi simbizi ariko kuri ngiyewe numva kurakara bibaho ariko numva ukuntu twagakwiriye kubikora nk'abakristo nuko tutagakwiriye kwemera ko izuba rirenga kuko na Bibiliya ivuga ngo niba ufite ikibazo na mugenzi ukajya gutanga n'ituro cyane cyane nkatwa abaramye urifate urisige then ubanze ujye kwiyunga na mugenzi wabone kugaruka bishatse kuvuga ko kuko nibyo dukora niko kazi duhoramo buri munsi bishatse kuvuga ko nta hantu wemerewe kujya uziko hari ikintu cyakurakaje muri urwo rwego kubabara bibaho kurakazwa bibaho kandi burya n'abanyarwanda bavuze neza ngo uje wirinda indwara mbere yuko wakwirinda indwara mbere yuko ujya kuyivuza ntago ushobora kwirinda umuntu kurakaza kuko nawe hari gihe nabikora atanabishaka ntago wabyirinda nkuko nari ngiye kuvuga bishatse kuvuga ko bibaho biranashoboka ariko nibikwiriye kudutwarira igihe kinini kuko nicyo ijambo ry'Imana ridusaba urakoze cyane ngitubwire nawe uko byumva badimo bonje nawe ndi soma hangaha mu Gifaransa baravuga ngo si vous vous mettez en colère donc nurakara ne péchez point nimurakara nimukora icyaha que le soleil ne se couche pas sur votre colère on comprend bien que kurakara ntabwo ari icyaha ahubwo uburyo ugiye muri risque yo gukora icyaha kuko iyo warakaye uvuga nabi iyo warakaye ugira inzika iyo warakaye witwara nabi ushobora guhemukira umuntu sibyo nkuko tubivuze ashaka kuba atanabizi ko yabikoze so kurakara ntibisanzwe n'Imana irarakara nta muntu utarakara kabisa ahubwo ni ukwirinda ibyo bikurikiraho kandi ikindi kintu ni uko bigira level bigira dimension ni ukuvuga icyakurakazaga ikikurakaza ubu ngubu ejo ntikizakurakaza kuko nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo ni ukwirinda sibyo wirinde kudakora icyaha ni ukuvuga uyu munsi niwihangana nk'uko Chubaka yabivuze niwihangana ukababarira
ejo umuntu azongera gukora icyo cyaha nyine uzabona ari bisanzwe kubera ko ni test uzabaciyemo kandi uzabayitsinze icyo ni kimwe icya kabiri ni uko kurakara c'est tout à fait normal ariko ikije muri imana dusaba ibintu bibiri icya mbere ntidukore icyaha icya kabiri nicyo nshaka kuvugaho izuba ntirikarenge ukirakaye ni ukuvuga ni ukwiyaranja ugakora uko ushoboye kose ukababarira hakiri kare actually umukristu ufite umwuka wera si byo ijambo ry'imana rimwita le consolateur aduhanagura amarira aduhoza ni umuhoza wacu sibyo ni umufasha ni umuhoza wacu ni ukuvuga iyo umuntu yarakaye aba yagiye mu yindi eta sibyo iyo eta uba wagiyemo saint esprit umwuka wera niwo wenyine ushobora kuguhoza sibyo niwo wenyine ushobora kuguha gutuza ni nawe kugarura kugira ngo uracyarakaye ibyo wakora byose isengesho ryose wakora ushobora no gusenga mana manura umuriro kuri Juliette nazongere ariko ntabwo biri mu rukundo kubera ko warakaye so umwuka wera arahari kugira ngo aduhoze adukalme atwibutse atuzane no muri dimension yo gutunganya icyo kibazo yes imana iguha umugisha cyane murakoze cyane abantu badukurikiye reka tubabwire ngo mukomeze kugubwa neza turimo turagana ku musozo ariko ntabwo twavuga twagera tutavuze kuri insanganyamatsiko nyamuneka n'uburi umukristo ukaba ukijijwe warakiye Yesu nk'umukiza ntabwo ari byiza kurakara ngo izuba rirenge nk'uko mu Efeso kane 26 barimo barabitubwira wirinde please ihangane kurakara bibaho ntabwo wabirinda muri wowe ariko uburyo reaction ugize mu kurakara niba ngombwa unahunge n'uwo muntu wakubabaje ugende utakira imana yawe mwuka wera akontroling ubwo burakari kuko we ntabwo washobora bitari ibyo uzarwana uzatukana uzajya mu rusengero utangire kuvuga nabi so ni ukuvuga ngo ibyiza ni ugutuza muri wowe ukereka imana ukavuga mana turize umutima wanjye utuze uburakari bureke kuzamuka kuko niba ukurusha imbaraga uzacumura uzisanga mu cyaha so imana ibaha umugisha cyane excuse me yes twinjira mwatubwiye karibu so nshobora kongera akantu ndi free nuko mu burakari buri muntu arimenya yego umenya ikikurakaza ukakirinda ijambo ryavuga ngo duhunge icyaha sibyo ugomba kumenya ikikurakaza ukagihunga nimba ari sujet ukunze kuganira n'umuntu ikakurakaza gerageza uyihunge nimba ari amagambo ukunze kumva nimba etc shaka uko washoboye kose mu gihe utarakira utariga kwihangana wige guhunga ikintu cyose cyatuma urakara so njye navuga evite guhunga uko bishoboka kose ndakuvuga ngo umuntu uba yakurakaje umuhunge so imana ibaho umugisha turaza gusigamo konseri ya Pasteur Bizimana twayikoze live abantu batabanye natwe abantu batayirebye hariya kuri convention nituva mu kiganiro muraza kurikurikirana uko yagenze uburyo yari nziza cyane biraza kubaryohera cyane hanyuma spin ndumva wavuga sama nawe kubyumva den ukadusengera hanyuma tugakomeza na worship akaba ariyo dusorezamo Kabisa, definitely. But first things first, let me thank you guys for coming. You guys, you're awesome. Keep doing what you're doing and may God keep uplifting you. Amen. Komereze hao, sibyo? Amen. Yeah, Kabisa, and the time you've taken, you know, to minister to people, may God bless you also for that. Amen. So for me, I won't say much. Let me say this. I only remember the story of Cain and Abel, the two sons of, actually there were three, but now Cain and Abel, the two sons of Adam and Eve. You know the whole story, what happened. Because of anger, Cain killed Abel, you know, and Cain became cursed and all those things. So, meaning this, that try to control your anger. Try to control your anger. Don't act like the other man of God was around. He said, don't act. When you feel like acting, doing something because of anger, someone has hurt you, someone has done something bad to you, don't act. Just keep it low. Within time, it will go out. And secondly, do share. Share it out, and then at the end of the day, you'll be delivered from it. So with all that, let me say, for everyone who's watching us right about now, if you have maybe a problem with anger, just go ahead and forgive. Go ahead and forgive. You set yourself free. You're setting the other, you're setting the other person free, but also you're setting yourself free. Because if you're angered, you're not free yourself. So see you again on Sunday, and see you again on tomorrow, Monday, Wednesday, and Friday. We'll still be doing this whole praise meet. But for now, let's say the word of prayer, Hanyuma. We do some music, eh? Yep. Silvia. Yes. Father, we thank you and we bless you. Thank you for being with us, O God. We pray that you may be with us from the beginning of the show. And now we have come to the end of the show. Glory be unto your name, O God. Amen. We thank you for each and everyone who's watching.
Thank you for everyone who has been tuned in, oh God, to Royal TV. Those who are watching from Rwanda, those who are watching on internet, oh God. Thank you, Father, my God, because of that audience, oh Lord. I pray may you bless each and every one, oh God. We are human beings, Jehovah. And many a times we do things that don't please you. We wrong you, oh God. We do things, oh God, out of anger, out of emotions, oh God. And later on we regret so much, oh Jehovah. We pray, Lord, may you enable us. Give us the energy, oh God. Give us the zeal, oh God. Give us what it needs, oh God, to forgive our friends when they hurt us, oh God. And even to forgive ourselves when we hurt others, oh God. Father, help us, oh God. Sometimes we try with our human nature, but we can't. But may your presence, may your spirit enable us, oh God, in Jesus' name, that we may be able to forgive, we may be able to control our anger. Even when we are hurt, we remember that Jesus died for us, oh God. And if you forgive us of our sins, then why can't we forgive our brothers and sisters when they hurt us, oh God? Guide us and be with us, oh Lord. We pray for the entire week. May you bless each and everyone. May this week be a week of success, be a week of victory in Jesus' name, Lord. We worship you, we praise you, we bless your name, oh God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Imere yuite kuganji juru nisi imani dasa zidachina idachichine ye urimana nyiri chubahiro reka tukuramye nyiri chubahiro na undi dufite Zamura mabo koreju imbere yuite kuganji juru nisi imani dasa zidachena idachikine ye urimana irichubahiro ekatu Iri chubahiro na undi dufite Tkonye kuzamura maboko hejuru Imbere yuite kuganji juru nisi Imani dasa zidachena Idachijine ye urimana Iri chubahiro Reka tukuramye Iri chubahiro Na undi dufite Imana Imani dasa zidachena Idachijine ye Iri chubahiro, reka tukuramye.